Kera hariho umwana w'ikizeze akitwa George Baneti. Umunsi umwe nyina amwohereza kumugurira inshinge ku isoko. Umwana aragenda, amaze kuzigura agaruka zipfumbase mu gipfunsi. Ageze mu nzira abona inyoni yafashwe mu mushibuka iruhande rw'ikirundo cy'ibyatsi byumye. Ariyamira ati, "Yo, mbega inyoni nziza, kereka nyifashe." Agira za nshinge azishinga muri bya byatsi, yanga ko zimubuza gukoresha amaboko yombi. Amaze gufata ya nyoni agaruka gushaka inshinge muri bya byatsi. Atazibuze ga, arashakashaka, aho umugabo abona rumwe izindi arazibura. Bigeze aho nk'aho yagatashye aribwira ati, "Mama ndamuzi arantonganya ndetse aranankubita. Reka nshire ubute nzishake sinamukira." Dore rero ngo yarayungutse ubwenge. Ashinga kuri bya byatsi abiha inkongi y'umuriro ngo aze gushakira inshinge mu ivu. Mbese ubwo yari kuzibona? Erega ntiyari ikizeze gusa ahubwo yari akabije. Nuko amaze guheba arataha yifashe mapfubyi. Nyina amukubise amaso amubaza uko byagenze. Ararakara cyane niko kumubwira ati, "Wacyo nazi we, imifungo ibiri y'inshinge niyo wakagombye gushinga ku kirundo cy'ibyatsi. Wakabaye wazitungaga ku kuboko kw'ishati. Ati rero genda ujye kubunyariza isuka cyangwa nayo uyite." George isuka arayibatura agenda yishimye kuko nyina ataramukubise. Aho muzi uko yabigenje. Bamaze kumutyariza umusa w'isuka yawushinze mu kuboko kw'ishati irashishimuka. Nyina amukubise amaso n'ishati yacitse atera hejuru ati, "Wanjije we, urabona ngo urapfumura umwambaro wawe. Wabaye watwaraga isuka ku rutugu. Cyo nkajya gucyura iriya ngurube iri hepfo hariya mu njumbure." George aragenda ubwo abonye ingurube yibuka ibitutsi bya nyina. Niko kuyiterura ayikubita ku rutugu. Ya ngurube nayo imurya ugutwi. Noneho nyina amubonye induru ayiha umunwa. Ati, "Yoyoyoyo, wagipfuwe, ingurube yarinze kuguca ugutwi ureba iki? Wabaye wazaga uyikurira inyuma yawe. Ntacyo uzimarira, noneho ndahebye. Cyo ngaho ajya kwa Veronica ujye gutira inkono yo gutekamo inyama." George Baneti yiruka no kwa Veronica mu gacyamo, amaze gushyikira inkono, ashumika umugozi mu nkono agenda ayikurira inyuma ye. Hogi. Igikono nacyo kiramuhima kigenda cyenda kumuca ibitsi inzira yose. Ageze mu irembo nyina amukubise amaso ati, "Shyuhu, George we nibakureke uri inka mu zindi. Nanjye nguri inka. Ashwi nayo nuyigejejeho. Nkuye y'amaso sinzasubira kukwakura. Ejo nazirika ku gasozi kubera wowe. Nyamara ngo nta mubyeyi ucika ku mwana we. Baca umugani ngo ubyaye ishyano araryonsa." Bwagiye kwira nyina aramubwira ati, "Mwana wanjye ni wowe mfite wenyine. Ni wowe nkunda. Ntukajye ubabazwa nuko ngutuka, mba ngira ngo uce akenge nk'abandi bana. None dore ngiye ku isoko kugura umunyu n'urusenda byo gushyira mu nyama kugira ngo zize kuryoha. Usigare hano ucaniye ndatebuka. Nubona inkono igiye gukama ntaraza, wongeremo utuzi dukeya, uramenye ntushyiremo amazi menshi ataza kubishya umufu." Nyina amaze kugenda, George asigara ku nkono aho utagira umuriro, acucagira n'amazi muri ya nkono. Bigeze ahagira inyota, nuko ajya kunywa divayi. Idebe rya divayi ryari riteretse ku gasanduku kamwe n'andi, rifungurirwa mu ndiba uruhande rumwe. Amaze gufungura ngo anywe, yumva umuhumuro w'inyama zashiririye umusanzu aho yari yicaye. Ahaguruka bwangu, yibagirwa gusiga afunze rya debe. Ajya gucurira amazi mabisi muri za nyama. Agarutse kunywa divayi asanga yashiriye hasi. Atera hejuru ati, "Ye baba we, noneho mama aranyica." Aratekereza ati, "Ibyiza ni ukubihisha." Nuko agufatira umufuka w'ifu ayanyangiza muri cya kiziba cya divayi. Inkoko yari iri aho ngaho imwikanzira kokoza. Baneti yumvishe ayibwirana umujinya ati, "Ceceka wandondobozi. Uramenye utaza kubibwira mama." Abaye akibivuga ayitera bigeze umushugujugu w'umuhoro ayikata ijosi. Iracuranguka abonye ayishe arataka ati, "Ye baba we, noneho amagi azararirwa nande? Reka njye kuyararira mu kigwi cyayo." Nuko Baneti ajya kubunda hejuru y'amagi. Nyina nawe arashyira araza. Nyina ati, "George uri?" George ati, "Ndi hano mbundikira amagi kuko nisha ya nkoko." Nyina ati, "Wishe ya nkoko? Wayihoye iki?" George ati, "Yashakaga kundega kuko nangije ifu." Nyina ati, "Wangije ifu? Wayangije ute?" George ati, "Nayisutse mu kiziba cya divayi nari maze kumena." Nyina ati, "Wamenye ya divayi yose yari iri mu idebe? Mbega igihu cya nyantango, Mana y'ijuru. None tugiye kuzamera dute? Dusigaye heru. Dusigaranye amaso yo kurira gusa. Dupfuye rubi, rumwe rw'imbwa zitunga no kugondoza rubanda no kuyoboza amacupa." Nuko nyamugore asohoka arira ahetse amaboko. George Baneti nawe amwoma inyuma, bwari bumaze guhumana, umuntu ajya korora undi akabanza gushishoza. Wa mubyeyi abonye ko umuhungu wamukurikiye aramukomera ati, "Uragwa hehe George we? Pfa gusiga ushitse urugi, wacyo naziwe." Nuko Baneti arakimirana n'imuhira agira rwa rugi arushikanuza ku muryango aruterera ku mutwe. Akurikira nyina. Undi asubije amaso inyuma abona Baneti n'urugi ku mutwe arumirwa ati,
iri ni ishyano ndarikira ne? Wakizeze we ninde ukubwiye gushikanuza urugi? Vanessa ati si wowe se umbwiye ngo ndushike? Nyina ati sinari nkubwiye ngo urukurireho gusa kugira ngo nibura dusige rwagize ku muryango. Vanessa ati nuko rero numvise nabi none se mbigenze. Nyina ati shu ni ishyano rimwe ribiri ritagira gihanura. Nuko Joriji na nyina barakomeza baragenda. Hashize umwanya bumva amajwi y'abantu imbere yabo. Nyamugore ubwabo buramutaha nuko abwira umuhungu we ati turashize, reka twurire igiti abo wumva ni abantu injoro. Hashize umwanya Joriji abwira nyina ati mawe ndakubwe, ndumva nshaka kwihagarika kandi sinshobora kwihangana. Nyina ati ikomeze wa kigoryi we batatwica. Joriji ati sinashobora kandi sinagerageje kwihangana kuva kera na kare, uragorora wenda guturika birabe uko byakabaye. Agize ngo ararekura, inkari zose ziboneza mu nkono y'ibisambo, naho bya bisambo nabyo biti ego ngaho rero imvura yagwa irahise uno mwanya, ahari n'intonyanga ntacyo bitwaye, ariko ikivuye mu ijuru kikagwa mu nkono kiba ari cyiza. Ibisambo ntibyabyitaho byikomereza kubarura amafaranga, ni nacyo cyari kibibabaje ngo hatagira ikibi ibindi mu migabane. Joriji amaze akanya yongera kongorera nyina ati nabwo urugi rurandemereye, ibinya bimaze kuzura mu mitsi ndumva rwenda kunshika. Nyina aramutwama ati rukomeze wa kivume we batatugirira nabi. Urugi ruramanuka hejuru no hagati ya bya bisambo ngo pi, umutima ubihubukamo bikwirwa imishwaro, byiruka amasigamana, kibuno mamaguru kibuno mamaguru, bigenda bitarora inyuma, bimwe biti twakurikiwe, ibindi biti ijuru rigiye kutugwira. Joriji na nyina babonye byirutse bamanuka, ubwo batangira kuyoboragura bya bifaranga buzuza imifuka, ibindi babitonda ku rugi bafatanya kwikorera basubira imuhira bishimye. Sinjye wahera hahera umugani. Ndakunze kora subscribe, ulayikinge, niba video wayikunze unayisharinge, ushobora kuduha igitekerezo muri comment. Umusanzu wanyu ni inkunga ikomeye cyane. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza, nyagasana barinde naho utaha. Ciao.